Dumezu. Subscribe. Ndabasuje bakunzi ba Dumezu YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezu. Kano kanya rero ngiye kukwereka uko Trust Wallet yakira amafaranga, nkwereke nuko Binance yohereza amafaranga. Ni gute ino Binance iri guhereza amafaranga iyi Trust Wallet ikakira amafaranga? Ndongera kukwibutsa ko ibi ari cryptocurrency. Niba utazi ukuntu Trust Wallet yakira amafaranga, niba utazi ukuntu Binance yohereza amafaranga, uraza kubimenya kano kanya. Binance iri guhereza amafaranga rero ni umunyamerika, Trust Wallet iri bwakira amafaranga ni yanjye ya Dumezu. Kano kanya rero niba uri kwandikirana n'umunyamerika n'urugero, wenda muri kugirana chat, hanyuma akaza kukubwira ngo impa wallet address yawe nkuwe amafaranga, wenda akakubwira ngo give me your wallet address, ugahita kwandikira ati give me your address. Iyo akwandikiye aka kajambo rero akakubwira ati give me your address, umuntu uwo ari we wese akagusaba address yawe, nta kindi kintu hitutekereza, ntago hitumubwira ngo ntuye ku muhanda wa keke magana ngahe. No, muri cryptocurrency address ni code. Iyi address abakubajije ni iyihe rero? Nge rero Dumezu narindi kuganira n'umunyamerika ambwira ko ari bumpe amafaranga. Kurikira neza urebe video ukuntu wakira amafaranga kuri Trust Wallet. Ni ukuvuga ngo iyi niyo Trust Wallet. Nge Dumezu ndaza nkandeho hano kuri Trust Wallet, nimara gukanda kuri Trust Wallet arangije arambwira ngo agiye kumpa amafaranga. Amafaranga ari bumpe rero ni amadolari muri aya makoyini agiye atandukanye. Iyi ni BNB, iyi ni Litecoin, iyi ni Tether cyangwa se USDT, iyi ngiyi ni BNB, iyi ngiyi ni Tron, iyi ngiyi ni Bitcoin n'izindi nyinshi cyane. Urabona ko haba hariho amacoin menshi cyane. Iyo uje hano muri search rero ugenda ubonamo amacoin menshi cyane. Izi coin rero umunyamerika yakohererezaho amafaranga, yayakohereza ute rero umuntu uwo ari we wese yakohererezaho amafaranga ukayakira. Ni ukuvuga ngo njyewe wenda ndamubwira ngo nkoresha Trust Wallet, niko ngiye kumubwira, wenda ukamubwira ngo I use Tron. Kuvuga ngo iyi Tron ni coin iba muri Trust Wallet, no coin rero iba muri Trust Wallet Tron, nubwo ariyo ukoresha rero ushobora kwitumuha address yawe muri Tron, cyangwa se ukamuha address ya Bitcoin. Dore Bitcoin ni iyi ngiyi, cyangwa se ukamuha address ya BNB n'ibindi. Cyambere nuko umuha address yawe. Kano kanya rero nkanze kuri Tron, ngiye kumuha address ya Tron. Niba nkanze kuri address ya Tron rero ikintu kiri buzeho ni kihe? Ni iki ngiki? Kuko nshaka kwakira ndeta nkanda kuri receive, bishatse kuvuga ngo nshaka kwakira ama Tron. Hanyuma ni nkanda kuri receive rero barampa wallet address yanjye. Ubwo iki cyose ni wallet address. Nshatse namuha screenshot nkamwohereza ibi code akabisikana akanyohereza amafaranga. Nshatse nakora copy yakaga code konyine, bayikorera ahangaha handitse copy. Hanyuma rero nkanze kuri copy, ni ukuvuga ngo akaga code nkakoreye copy. Cunga neza urebe ukuntu umuntu yakira amafaranga kuri Trust Wallet. Uko ni kwakira amafaranga kuri Trust Wallet, nta mafaranga warusanzwe ufiteho hanyuma ukayakira. I'm sorry uranyihanganira gato, telefone yari sonye narimpamagawe. Ni ukuvuga ngo ahangaha niho boherereza, ariko twebwe tugiye kwakira amafaranga kuri Trust Wallet. Ubwo ngubwo na ahangaha bayakirira nkuko tumaze kubibona, ugatanga iyi wallet address. Niba tumaze kuyikorera copy rero nsubiye inyuma ubu ngubu. Ni ukuvuga ngo urabona ko mfiteho amadolari angana na 0.39. Ahangaha rero ni 0.39 mfiteho ahangaha nkuko tubibona, 0.39 by'amadolari. Hanyuma rero iyo biri mu matrix dore ukuntu baba babyerekana nuko nguko. Iyo ushatse rero ubishyira no mu manyarwanda ukaza kureba bifiteho mu manyarwanda, ugakanda ahangaha handitse settings, wamara gukanda kuri settings ukakanda preference, wamara gukanda kuri preference ugakanda currency, ukaza ugahitamo currency. Hanyuma muri izi currency zose ukamanuka ugashakamo u Rwanda, ukamanuka hasi cyane kuko u Rwanda ruba ruri hasi nk'ibisanzwe bakurikiza alphabet. Hanyuma rero ugashakamo u Rwanda, wamara kubona u Rwanda rero ukaza kurushyiraho. U Rwanda rero ni urunguru, ni ukuvuga ngo tugiye kuyakira mu manyarwanda. Ucunge neza kuri kino video kuko irasobanutse 100%. Niba tugiye kwakira amafaranga mu manyarwanda rero dore nguko tugiye kuyakira, ni ukuvuga ngo haba handitseho ibiciro byayo mu manyarwanda. Dusanzwe dufite 4,400 byose hamwe, aya ngaya duteranyije haya tugateranya ya tugateranya byose nibyo bihura n'4,400 muri kureba hariya hejuru. Hanyuma rero kuko tugiye kwakira iyi TRX yonyine, nta kindi rero dukeneye ino Tron cyangwa se TRX. Ni ukuvuga ni TRX mu mpine bikaba Tron muri menshi. Nyaboneka ntiwihutishe iyi video, niba koko usanzwe ukoresha mobile money reba uko noneho uzajya wakira amadolari. Ukuntu wakira amadolari ni uko nguko rero. Ni gute wakwakira amadolari? Urabona ko hano ku madolari nsanzwe mfiteho Tron 6/3, dore nzikanzeho mfite Tron 6/3 zonyine n'ibice bibiri, hanyuma amanyarwanda akaba ari 410 amwe yari 0.4 mu madolari. Kano kanya rero ubu maze kuyashyira mu manyarwanda, uyashyira muri currency ushaka izarizo zose zirabigusobanurira. Tsubiye inyuma. All right.
tudatinze rero reka tuhite twihuta twihutisha ibintu hanyuma rero dukomeze noneho ubu ngubu nkaba ngiye kohereza ya wallet address na maze gukorera copy nguvuga ngo iyi wallet address namaze gukorera copy hano nkaba ngiye neza subscribe ekwita nyohereza utu tuntu rero ngira ngo muracyatwibuka niba ukoze copy urahita ukupa telefone yawe uje ahantu waganiraga n'umunyamerika niba ari kuri Facebook niba ari kuri Telegram niba ari kuri Instagram uhite ukanda kaga code ukamwoherereza ngira ngo rero muri kubibona neza n'amaso yanyu ko ino code nyimwohereje ingi bayita address hari abayita link ngo link idakandika abandi bakayita code ni ukuvuga ngo kaka link ngaka ugomba gufata ijambo rihera ni ijambo ritangira urabona ko itangijwe na ta ka igaherwa na pa a ugomba kuhita ukora copy rero warangiza ukagafata mu mutwe akajambo gahera kugira ngo umenye ngo wallet address wamwoherereje iherwa niki itangijwe niki ngira ngo rero muri kubibona ko iherwa na pa na a kandi yatangijwe na ta na ka urabona ko ari yayindi nari maze gukora copy hanyuma rero ubwo ngubwo dutegereje ko niba umunyamerika umajize kuyimwoherereza dutegereje ko aya mafaranga aza kwiyongera wenda sinza amafaranga ari bunyoherereze ariko ubu ngubu nayimwohereje yamugezeho mfite ibihumbi 400 n'ibindi ntegereje ko amafaranga aza kongeraho biri bugende bite rero ucunge neza ni wihutisha video nakazi kawe ku muntu ukoresha mobile money dore ko wazajya wakira amafaranga yo muri Amerika ni ukuvuga ngo umuntu wari wese yayakoherereza no kuvuga ngo ngiye ngo bya telefone yanjye aho ya umunyamerika akubye telefone ye agiye kuri Telegram abonye ko namwandikiye dore ubu ngo umunyamerika abonye ko namwandikiye ino message nabona ko namwandikiye iyi message rero ikintu ari gukora niki arayikorera copy aka kajambo aragakorera copy urabona ko byabaye text copy dito clickbot kuvuga ngo iyo akageze uku ata agakorera copy uragafata neza ukagakandaho ugakanda handitse copy bitewe n'icyo uri gukoresha niba muri kuvugana kuri Facebook nta kibazo niba ari Instagram nta kibazo icyo ufa nuko ukorera copy akagakode wamara kugakorera copy rero umunyamerika agafata telefone akareba muri telefone ahandi Binance rero video nakoze zigaragaza gufungura Trust Wallet no gufungura Binance byose zirabigaragaza video ebyiri nakoze uraza kuzisanga kuri Telegram hanyuma rero ubwo ahisa kandaho hano handitse Binance uyu ni umunyamerika agiye kohereza Dumezo amafaranga umunyamerika afunguye Binance ye agifungura Binance ye rero ahita akanda ahangaha iyo ushaka kohereza umuntu amafaranga ugiye kohereza Dumezo amafaranga ahisa kanda hano kuri wallet ukurikire neza yaboneka ntiwihutishe video umunyamerika rero abari umuboss afite ibihumbi 273 by'amanyarwanda cyangwa se amadolari 273 aka kanya rero muri aya madolari 273 ari hano handitse overview ni ukuvuga ngo Binance ziba zitandukanye iyo uri gukoresha pro cyangwa se uri gukoresha right ni ukuvuga ngo iyi Binance ni ya right ntago ari pro kubihindura rero babihindurira hehe uzaba ubimenya ikindi gihe niba ufite Binance wowe icyo ucunganwa niki niba uri gukoresha right niba uri gukoresha pro niba uri gukoresha iki simbizi ngira ngo murabizi habaho Facebook right akabona Facebook isanzwe hariho Binance right akabona Binance isanzwe hariho Instagram right akabona Instagram isanzwe ibyo ngibyo musanzwe mubizi hano hari kuri overview rero bakwereka amafaranga yose ufite bakakwereka agaciro kayo mu Bitcoin ama Bitcoin nabona ko ari 0 n'igice kimwe cyase 0 n'ibice 0 rimwe 42 ha ubu rero tugiye kuyareba yose mu madolari abangana n'aya ngaya noneho rero tugiye kohereza umuntu amafaranga rero uwoherereza umuntu kuri Binance aya kuri overview ni igiteranyo cy'amafaranga ari kuri spot akaba no kuri funding wibuke muri trust wallet amafaranga ubona muri trust wallet nkwibukijeho gatoya abari igiteranyo cy'ibingibi byose abari yo amafaranga ari hano hanyuma rero kuri Binance hano hari utuntu ndi ukwigisha utaruzi nubwo usanzwe ukoresha za wallet zose ariko aka kantu ntiwarukazi hanyuma amafaranga ari hano yose ni igiteranyo cyayo tubona aha ndetse nari hano kuri funding nedukanda kuri spot rero umuntanze spot kuri spot barazana yaho honyine hariho amadolari 273 kuri spot nedukanda kuri funding hariho 0.00 iyo ugiye rero kohereza umuntu amafaranga hano kuri Binance ni ukuvuga ngo uyu ni wa munyamerika turiho ureba hari amafaranga ari kuri spot ukahakanda wa munyamerika agiye kwikuraho amafaranga ayoherereze Dumezo ntabwo ari bukandi hano kuri transfer no ntabwo ari bukandi deposit ni ukuyashyiraho no ahubwo arakora withdraw arayikuraho arayabikuza iwe umunyamerika akanze withdraw asanze Dumezo yamuhaye TRX kandi uyu munyamerika afite USDT ucunge neza haniho ruzingiye hari abantu batazi gukoresha Binance mucunge neza haniho ruzingiye hanyuma noneho ubwo bibaye uko urabona ko umunyamerika afite USDT kandi ashaka kohereza TRX ahita akurikirira
ahita akora kansa ibyo yaragiye gukora abyice cyangwa se asubira inyuma kimwe muri byo arasubira inyuma cyangwa se akore kansa ni ukuvuga ngo niba wasubiye inyuma urabanza ukore aya mafaranga ufiteho hano uyajyane muri TRX kuyajyana muri TRX rero ni gute ni ukuyoherezayo kuri transfer ucunge neza arakanda transfer ajye muri TRX ino video niba utari kuyireba na akazi kawe niba uri kwihutisha na akazi kawe kano kanya nkanze transfer nshaka kohereza domezo TRX banyetse transfer hano bashyize spot na funding wibuke amafaranga agomba kuba ari kuri spot cyangwa se ari kuri funding ibyo ntibiba bindeba ni ukuvuga ngo hano handitse BTC urayikuramo uyivanemo ushyiremo TRX kuko ari ukeneye kuvuga ngo ndakandaho nimara gukandaho kiremo tironi urabona ko amafaranga nyafite hano tironi rero ndayikura hehe ndandika muri search tironi kugira ngo ize vuba cyangwa se manuke kugeza igihe nyigereyeho cyangwa se ndebe hano hejuru niba yabidahari hano hejuru rero ndi kuyihabona singomba kwigora ndayikandaho cyangwa searchinge cyangwa ishake muri ibi ngibi ni ukuvuga ngo TRX ubu yamaze kugezaho noneho bari kukubwira ngo kuri TRX nta mafaranga ufiteho Dimezo. Subscribe. Aho ruzingiye naha hari n'abantu benshi batakazi kano kantu. Aka kantu karebe neza ko turi gushaka kohereza TRX. Tukaba dufite USDT. Turaza kubigenza duti. Kugira izi USDT zihinduke TRX. Ni gute twabikora ngo izi USDT zihinduke TRX. Dore ukuntu turi bubigenze. Urahita ukanda hano hasi handitse trade. Aha handitse trade. Numara gukanda ahanditse trade ucunge neza urebe ibintu bita biba dorunda hakanze hariya hejuru hari ahantu hahise haza handitse convert aka kantu niko uba ukeneye rero aka kantu ka convert ari kubundi bumuri kukabona ako ka convert rero iyo ugakozeho ibyari USDT bihinduka TRX bihinduka Bitcoin bihinduka Ethereum bihinduka nibindi nibindi from USDT to Bitcoin njangu uri kubibona from USDT to Bitcoin hano rero tuhashaka ko biva muri USDT bikaza muri TRX niyo mpamvu hano hari Bitcoin tuyikuramo tugashyiramo TRX ucunge neza urebe video dore TRX niba muri kubibona dore ngiyi iyo yibuze ujya muri search ukayishaka hanze kuri TRX ikanda kuri TRX rero dushaka angahe aba ama TRX dushaka angahe aba ama TRX bahita bakwerekana ariho bari kukubwira bati ariho nayo turamutse dushyizeho nk'ibihumbi wenda turamutse dushyizeho nk'ibi ngibi uri kumva kwangiza tukata dukora convert urabona ko nkizeho byinshi nkakora convert bahita bakubwira ibi ngibi bagahita bakubwira ko udafiteho amafaranga ariko noneho kuko umuzungu ashaka kutwohereza amadolari 10 niyo ahita ashyiraho hanyuma agahita akora hano handitse convert preview conversion hanyuma rero bahita bakubwira ngo confirm ibyo byose ukabikorera amasegonda atatu atarashira iyo bikoze ayo masegonda atarashira bahita bakubwira ko byakunze ushatse kuvuga ngo uhita usubira inyuma kandi hano hari back ugasubira inyuma ugakomeza ugasubira inyuma noneho ugasubira inyuma ukatuza hano kureba uko byifashe ucunge neza ariko ntukihutishe video utazajya ucikwa ahangaha urabona ko hasigayeho make ahangaha naho harandi yagiyeho hagiyeho 559 by'amatrx yuhanye n'amadolari 9.98 aho ngaho rero wibuke cryptocurrency ziyongera mu gaciro mu isegonda rimwe zigatakaza agaciro mu isegonda rimwe kano kanya tironi isita agaciro ka 0.02 ni ukuvuga ngo duhombyeho 20 y'amanyarwanda muri iri segonda dushobora gukora refresh akaba yiyongereyeho urabona ko ahise yiyongeraho bibaye 9.5 hano kuvuga ngo cryptocurrency zita agaciro cyangwa zikakongera mu isegonda twagiye rero sasa agiye kubikura aya ngaya akanza aya hangaha bahita bakuzanira ibingibi byose uhitamo handitse deposit cyangwa withdraw kuko dushaka kubikura turayabikura hano tukanzeho duhisemo hano kuri crypto wallet hanyuma rero abantu bari gukoresha lite bari gukoresha lite ya Binance bagende basoma byose ni kimwe nuko ubwo bidasa hari abakoresha lite hari n'abakoresha pro nge ndi gukoresha Binance isanzwe apana lite niyo mpamvu ubona bisuku nkanzeho hano rero babihindure cyangwa bayisome nkanze hano handitse sendi via crypto network iyo ushaka koherereza umuntu utunze Binance ukoresha umwohereza kuri email cyangwa nimero ya telefone cyangwa ID ya Binance ariko iyo utabizi uwo muntu ikintu akoresha utazi ko akoresha Binance uhitukanda hano ndakanze hano rero kuko ntazi ngo dumeza akoresha iki hanyuma bahise bambaza adresse ye
niyo ngomba gushyiraho. Ubwo rero bakubajije adresse utukupa telefone yawe ukajya aho mwaganiriraga, niba uri umuzungu ukajya aho waganiriraga n'umwirabura, ugahita ukora kopi, ukayikorera kopi, ucunge neza, wamara kwikorera kopi ukaza ukayipestinga hano. Hari n'abatazi gukora copy paste, niba utazi gukora copy paste banza ubaze umuntu ngo ni gute Kalisa yanyoherereza message nkayikorera copy narangiza nkayijya kuyipestinga kuri Facebook, niba utavana message kuri WhatsApp ndende ngo yikorere copy nurangiza uyipestinga kuri Facebook bitagusabye kwandukura, menya ko niki kimeze. Subscribe nicyo gukora copy paste utagishobora. Wareta adresse tuyishyizemo hano bahita bakubaza network ukoresha, utukanda hano ugakandaho ukamanuka munsi, kuko ari Tironi ikoresha TRC20, iyo ari BNB BNP ibikoresha BEP20, iyo ari Bitcoin ibikoresha Bitcoin, iyo ari n'ibindi n'ibindi, buri kintu kigira ibyo gikoresha. Niyo mpamvu hano iyo muri kwandikirana, hano iyo uri kwandikirana n'umuzungu umuherezi no wareti ya TRX akatamenya ngo ni Tironi network. Hanyuma rero iyo uri gukoresha izindi nzabibabwiraho mu minsi iri imbere, nka USDT nzagakora mbabwira ibintu bijyanye na USDT, nzabakora mbasobanurire impamvu USDT zitava kuri Trust Wallet keretse ufiteho ayo gukata, nzabibasobanurira ubutaha. Aka kanya rero bahise batubwira ngo amake yo kubikuza ni aya ngaya, iyo ushaka ko yose uyabikuza ukayabikura kuri Binance uyashyira kuri Trust Wallet, cyangwa ukayabikura kuri konti yawe uyashyira ku yabandi, ukanda ahanditse max yose akajyamo, cyangwa se ukandukura mu mati Alex. Ntago wandika ngo amadolari 10 wenda ngushaka kugira ngo amadolari 10 ngo wandike hi 10, no, aya ni amati Alex 10 cyangwa amatiro ni 10, ntago ari amadolari. Hari igihe rero hano urabona handitse spot na funding, bishatse kuvuga ko amafaranga ari buturuke kuri spot imwe nakubwiye, cyangwa kuri funding ushatse wakuraho aka kantu, amafaranga akaba ari buturuke kuri spot gusa, cyangwa se ushatse wakuraho aka kahano hejuru ugashyira hako munsi, bagahita bakubwira ngo amafaranga ntago ahagije kubera ko ari kuri funding wareti ntayariho. Hanyuma rero niyo mpamvu uba ugomba kuviva utu twose mu gihe ukoresha pro, mu gihe ukoresha right Binance, right Binance naho igorera igira ibintu byinshi cyane, kuko wagura amakoin ukoresheje mobile money, wagura n'ibindi bintu byinshi cyane. Hano rero ugomba gushyiraho amafaranga yose. Dukomeze video irangire vuba, kiza amafaranga yose. Hanyuma amaze gushyiraho amafaranga yose, muzajya munyihanganira njye nkora video nihuta nkoze withdraw. Mukomara gukora withdraw, ikintu bahita bakubwira ni iki? Ni ukukwereka bakubwira bati aya mati Alex ahanye n'icyenda n'ibice 91, icyo ugomba gukora ni ahangaha kuri confirm, kandi bakakubwira ngo network fee cyangwa se yo gukata ni 1 TRX. Hanyuma rero ukahita ukora hano confirm, ukahita ubiconfirminga TRX, ubwo ngubwo bihita bigenda uku nguku. Abantu bakoresha Binance rero barabizi ko gukoresha Binance kugira amafaranga kugereho nuko ubanza kwakira code, kuvuga kuba naguha telefone yanjye ntago wanyiba, ibyo nibihagije. Kugira ngo uzanyibe bisaba ko nkuha email yanjye ukayitunga muri telefone yawe, bigagusaba ko nkuha na nimero ya telefone nayo ukayitunga. Hanyuma rero utazi nimero yanjye ya telefone, utazi email yanjye, ntago bikunda. Ntago umuntu yakwiba amafaranga atazi email yawe, atazi na nimero ya telefone. Iyi ni Binance. Kuri Binance nkanze code, haraga code bari bunyohereze kuri nimero ya telefone. Iyo utunze nimero ya telefone rero haraga code bahita bakoherezaho ukakakira, ni ukuvuga ngo telefone yawe irasona ukajya kureba aga code bakohereje muri message. Hanyuma rero nanone hano kuri email naho hari akandi gakode bakoherereza, iyo ukanze kuri email bakoherezaho aga code. Ako gakode rero itujya naho kuri email, nabwo ukajya kukazana, ni ukuvuga ngo itujya kukazana kuri email. Nganze hano kuri email naho ngo bakonyoherereze mu cyo telefone yanjye, mbanje kujya kuri email kuko ariyo byoroshye. Gmail ngiye gushakayo aga code boherererejeho gatutse kuri Binance. Urabona ko bahise bambwira ngo Binance withdraw request, bati ushaka kubikura ibintu bya Binance. Mise nkakandaho ndaje mise mfata code, mugenda rindi kuyifata ndetse na telefone ise isona nayo ubwayo yohereje code, ni ukuvuga ngo nshyizemo iya Binance. Hanyuma rero hano hejuru SMS naho mise njya muri telefone nsomye SMS banyohereje 7 8 0. Kuvuga ngo iyi code bayohereza kuri telefone, iyi bakayohereza kuri email. Udafite telefone, udafite email, ntago wabikuza kuri Binance, cyangwa se ntago wakura amafaranga kuri Binance ngo yoherereze umuntu. Iyo nkoze submit rero amafaranga ahita agera kuri wa muntu twavuganaga, ahita agera kuri Trust Wallet ya Domezo kubera ko yampaye wallet address yo muri Trust Wallet. Hano barambwiye ngo ama TRX
ijana na mirongo itanu n'icyenda arabikuritse cyangwa se amadolari icyenda n'ibice icyenda ngira ngo twari twabibonye. Hanyuma rero iyo bakubwiye ngo arabikuritse bakakubwira ngo kanda hano view, iyo uyikozeho tubona igikorwa ukuntu cyagenze, bakakubwira nuko byifashe. Urabona ko biri muri processing, ntarahagera kuvuga ngo ntaragenda. Izi zabaye completed, completed, ibi ni ibya kera byagiye biba completed, ariko ibi ngibi byo biri muri processing, niyo bikanzeho ubona bitaragerayo, biba biri muri processing. Iyi video rero irasobanura neza neza ijana ku ijana ukuntu umuntu ukoresha Trust Wallet yakwakira amafaranga aturutse kuri Binance. Hanyuma rero ibingibi biri processing, ni nkora refresh ndasanga byagiye kuko bifata akanya gatoya. Iyo ukoze refresh usanga byagiye, byandi byaye biri muri processing. Ukoze refresh, ubonkoze refresh, ndabona bikiri muri processing. Hanyuma rero sinzi impamvu biri muri processing, ahari ni network kuko Trust Wallet ya Domezo bahise bamwereka ko byakunze. Sinzi niba uri kubibona hano. Trust Wallet bamwereka ko amafaranga yamugezeho, ni ukuvuga ngo Binance ibintu byabo biracyari muri processing. Trust Wallet tayari amafaranga yamaze kugeraho, dore ngiya nyakanzeho. Ni ukuvuga ngo Domezo yakira amafaranga kuri Trust Wallet, ariko aragaragara ko akoze refresh. Urabona ko uku ahisazaho nkikora refresh, sinzi niba ubibona. Dore banyoreje amadolari icumi, byageze hano biri ibihumbi icumi, guteranyaho bya bindi bine byari biriho, urabona ko amafaranga yahise ageraho. Iyo urebye hano kuri Trust Wallet ahari amafaranga menshi niho hajya hejuru. Coin ifite amafaranga menshi ijya hejuru kuruta izindi. Urabona hano ko hariho amadolari ibihumbi icumi, dore ngibi ibihumbi icumi, dore ngibi biriho, dore ngibi byagezeho biturutse kuri iyi wallet, biturutse kuri iyi wallet kandi byabaye completed. Ni ukuvuga ngo nakira ibihumbi icumi biturutse kuri iyi wallet. Iyi wallet rero ni wallet ya Binance. Iyi ngiyi ni wallet ituruka muri Binance. Ni ukuvuga ngo ndayakiriye, dore ngaya ibihumbi icumi ariho. Uko nguko niko Trust Wallet yakira amafaranga. Niba umenye ukuntu Trust Wallet yakira amafaranga rero, ese waba uzi ukuntu amafaranga ageraho? Ageraho ari uko bayakoherereje, hita ubifata mu mutwe. Ageraho ari uko amafaranga bayakoherereje, ngira ngo urabyumvishe. Trust Wallet igiraho amafaranga ari uko bayakoherereje. Iyo ushaka rero kugira ngo ugezeho amafaranga, ushobora kuyagura, hari abantu baba bayagurisha. Ushobora kujya kuri Binance Domezo, subscribe, ndabona bikiri muri processing. Hanyuma rero sinzi impamvu biri muri processing, ahari ni network kuko Trust Wallet ya Domezo bahise bamwereka ko byakunze. Sinzi niba uri kubibona hano. Trust Wallet bamwereka ko amafaranga yamugezeho, ni ukuvuga ngo Binance ibintu byabo biracyari muri processing. Trust Wallet tayari amafaranga yamaze kugeraho, dore ngiya nyakanzeho. Kuvuga ngo Domezo yakira amafaranga kuri Trust Wallet, ariko aragaragara ko akoze refresh. Urabona ko uku ahisazaho nkikora refresh, sinzi niba ubibona. Dore banyoreje amadolari icumi, byageze hano biri ibihumbi icumi, guteranyaho bya bindi bine byari biriho. Urabona ko amafaranga yahise ageraho. Iyo urebye hano kuri Trust Wallet ahari amafaranga menshi niho hajya hejuru. Coin ifite amafaranga menshi ijya hejuru kuruta izindi. Urabona hano ko hariho amadolari ibihumbi icumi, dore ngibi ibihumbi icumi, dore ngibi biriho, dore ngibi byagezeho biturutse kuri iyi wallet, biturutse kuri iyi wallet kandi byabaye completed. Ni ukuvuga ngo nakira ibihumbi icumi biturutse kuri iyi wallet. Iyi wallet rero ni wallet ya Binance. Iyi ngiyi ni wallet ituruka muri Binance. Ni ukuvuga ngo ndayakiriye, dore ngaya ibihumbi icumi ariho. Uko nguko niko Trust Wallet yakira amafaranga. Niba umenye ukuntu Trust Wallet yakira amafaranga rero, ese waba uzi ukuntu amafaranga ageraho? Ageraho ari uko bayakoherereje, hita ubifata mu mutwe. Ageraho ari uko amafaranga bayakoherereje, ngira ngo urabyumvishe. Trust Wallet igiraho amafaranga ari uko bayakoherereje. Iyo ushaka rero kugira ngo ugezeho amafaranga, ushobora kuyagura, hari abantu baba bayagurisha. Ushobora kujya kuri Binance ukayasaba. Ushobora kubwira umuntu ati wandemeye amafaranga. Ushobora kubwira umuntu ati nkeneye amafaranga. Ushobora kujya mu ma platform agiye atandukanye ugakorera amafaranga, ugatanga wallet address iri muri Trust Wallet, amafaranga akajyaho. Muri make rero, ntihagire umuntu umbaza ikibazo, amafaranga agera kuri Trust Wallet ari uko bayakoherereje. Waba uyaguze, waba uyasabye, waba uyibye, waba wakoze akazi runaka bakaguhemba, ugatanga wallet address yawe bakaguhemba. Hano hariho ibihumbi icumi by'amanyarwanda kuko twabishyize mu manyarwanda. Ushatse amariti koyi ni kwazaho, wakanda hano ugakora receive, ugakora copy,
iyo ukoze copy akantu kaba kabaye copy di naka ngaka ubwo uhita utanga iyi address yawe cyangwa se iyi wallet address ukayitanga bakayishyiraho amafaranga iyo bayishyizeho amafaranga rero uhita uyabona hano hano ahitaba menshi ahitazaho nuko nguko rero amafaranga agera kuri Trust Wallet nkweretse uko amafaranga agera kuri Trust Wallet ndetse nuko ava kuri Binance ubutaha hano ntunzakwereka uko ava kuri uko agera kuri Binance avuye kuri Trust Wallet wakoze kunkurikira ndagushimiye ikintu nkwibutsa ni ugukora subscribe nta kindi ikindi kintu nakwibutsa rero nakubitsa ko iyi Binance ikora ibintu byinshi cyane waguriraho amacoin wayagurisha wayabikura wayakira wayahinduranya ukajya uyahinduranya uyagira ibindi bintu byinshi cyane uyavana muri Tron uyashyira muri Bitcoin uyashyira muri Ethereum mbese ibi byose wafataya ukayagiraya wafataya ukayahinduraya wafataya ukayahindura Tron wafata izingizi ukazigirize wafata izi nazo ukazigirize ahano amafaranga muri Binance arahinduranya hanyuma kandi hano hari ahantu ujya ukaguriraho amacoin ukishyura abantu amacoin ukabohereza amafaranga kuri mobile money bakayagushyira hano kuri Binance hano muri Binance birimo nzabikwereka hano harimo inzira nyinshi cyane harimo ukuntu waba ufite amafaranga hano kuri Binance ayangaya ukaba wayagurisha ukayagurisha kuri Binance bakakohereza amafaranga kuri mobile money ni ukuvuga ngo mbisubiremo ese aya mafaranga kwari hano muri Tron muri Trust Wallet azagera kuri mobile money guti uzashaka umuntu uyoherereze akwishyure kuri mobile money ikindi kandi ayangaya ari hano kuri Binance ni Binance misenzaho ayangaya ari hano kuri Binance azava kuri Binance gute agere kuri mobile money hano kuri Binance hari abantu woherereza amafaranga bakakoherereza nawe nukuvuga ngo abo bantu bariho hano ubahereza ama USDT bakaguha amafaranga yawe kuri momo bakayaguha kuri banke bakayaguha kuri mokashi bya bindi byose bishyuriraho urayabohereza bakayaguha noneho icyo Binance irengeyeho Trust Wallet byose kohereza kwakira kubika kubikura kugura kugurisha bishobora kubera kuri Binance hano hari abantu bakora byose ariko iyi Trust Wallet nta bantu ifite babikora ahubwo ubakura mu nshuti zawe ubakura mu bacuruzi ubakura mu bindi n'ibindi n'ibindi mbese uramutse ukeneye umuntu wagurisha aya mafaranga akayaguha kuri mobile money wahita nsaba nimero nkaguha nimero z'umuntu wizewe ibyo ndabivuga ndi mu Rwanda no mu Burundi hari abarundi babikora aya mafaranga 10,000 wahita uyamuha akahita guha amafaranga kuri mobile money yawe icyo muracyumvishe aya wayamuha akaguha amafaranga kuri mobile money yawe none iyo turi muri Binance wenda dushaka kugurisha ibi aya madolari 263 aya ngaya wayagurisha kuri Binance subscribe si bakakohereza amafaranga kuri mobile money yawe ibyo ni urucabana pe abantu bakoresha mobile money bareba ibintu bakagira ngo ni inzozi aka kanyu ushobora kwandikira umuzungu ukamwandikira ari mu Burayi akakoherereza amafaranga kuri Trust Wallet wenda akaguha nka Bitcoin kuko abenshi niyo baba bakoresha akaguha ama Bitcoin menshi cyane akaguha nka miliyoni nka 50 za ama Bitcoin miliyoni 50 za ama Bitcoin ukahita umpamagara cyangwa ukanyandikira ukambwira uti ushaka kuzigurisha ufite miliyoni 50 za ama Bitcoin ushaka amafaranga kuri mobile money nkahita nguha nimero y'umuntu ubigura ukamuha izo miliyoni nyinshi cyane waba ufiteho hano yarangiza akahita koherereza ama miliyoni kuri banki yawe cyangwa kuri mobile money yawe cyangwa aho ushaka cyangwa yakuzanira akaguha izo miliyoni 50 mu ntoki ariko ukazimwoherereza kuri Trust Wallet ye cyangwa ukazimwoherereza kuri Binance ye hano rero abantu bahakorera ntago baba bariho hano ku rubuga ariko kuri Binance abantu ushobora koherereza amafaranga bakayaguha baba bari kuri Binance icyo kintu wabucyumvishe sinzi niba ucyumvishe sinzi niba byumvikanye ibyo bintu mvuze sinzi niba byumvikanye nukuvuga ngo iyo uje kuri Binance uhasanga abantu batandukanye urugero nzabibere ku butaha uyu nguyu dore aragura amafaranga wamugurira arayagurisha wamugurira ukamugurira ama USDT ukishyura mu manyarwanda bano baba bariho na nimero zabo urabagurira ubaha amafaranga kuri mobile money bakaguha USDT ushatse uza hano kuri seri haba hari abandi bantu bagurisha abangaba bagurisha amafaranga urabagurisha barayagura ubagurisha nabo ubaha amafaranga ufite hano kuri Binance bakaguha andi kuri momo uri kubyumva ugurisha seri ugurisha amafaranga yawe
ukabaha amafaranga ufite kuri Binance bakaguha amafaranga kuri Momo. Iyo uje hano kuri Bayi utanga amafaranga ukayohereza kuri za mobile money zabo bakaguha amafaranga kuri Binance. Akomura kumvisha umuntu utarebye video ko ahongera ibi nzabibere ku butaha, nzagurana nagurisha mureba n'amaso yanyu, nzabibere ku butaha. Hanyuma rero Binance irarangiye kuri hano Trust Wallet. Iyo ushaka kugurisha ya uhamagara umuntu mwahuriye kuri WhatsApp, uhamagara umuntu mwahuriye ku rusengero, ukamuha amafaranga ufiteho hano akayakoherereza kuri mobile money. Ikindi kandi nanone, iyo nawe ushaka ko amafaranga aza hano nuko bigenza, hanyuma ushaka kwavaho aya mafaranga akavaho urayamuha. Umuntu mwahuriye kuri rusengero aragura akagurisha, ama umwe mu bantu bagura bakagurisha amafaranga yahangaha ni 0781 364 055 0 7 5 0 7 5 5. Uyu bamwita Raki na. Urwo ni urugero rw'umuntu nari nkuhaye, abandi bose kuri Binance baba bariho. Hanyuma kuri Trust Wallet uramwishakira. Trust Wallet ni abantu bacanye ku maso. Iyi video nuyihutisha ni akazi kawe, niba wayihutishije sinshaka ko hari umuntu uzongera kumbaza ngo amafaranga agera kuri Trust Wallet ate, amafaranga ava kuri Trust Wallet ate, amafaranga agera kuri Binance ate, ava hate. Ese wakoherereza umuntu amafaranga kuri Binance akamugeraho, wayamwohereza kuri Trust Wallet akamugeraho? Ikintu ugomba kumenya ni iyi video, nyaboneka niba nkwigishije akantu k'ubwenge tera comment ukore na subscribe. Ibyo bintu ndakubeshye. Ibitaha rero ubutaha nzakwereka ibindi bintu by'ubwenge. Trust Wallet igira byinshi, Binance igira byinshi cyane, ibyo uzi nibyo biki. Ahangaha nerekaga umuntu ukoresha mobile money ngo areke ibya mobile money abivemo aze atunga amafaranga agezweho y'ikoranabuhanga. Namara gutunga amafaranga y'ikoranabuhanga azajya ashora mu ma business, aho gushora kuri mobile money bakamwiba, azajya ayashora bamwibe, azi neza ko bamwibye ari umusirimu. Buriyo wibye umusirimu ajya mu cyumba agahigima, ariko iyo wibye umuturesi ararira amarira akaza akavuga ati ngo baranyibye, akabivuga byose. Ahangaha muri cryptocurrency witonde, habamo abajura badanje bakwibuka yoberwa naho birengeye. Ndagushimiye, ndakubitsa gukora subscribe. Wari kumwe na Domezo, naho utaha. Nyaboneka ntiwibagirwe gukora subscribe. Ciao. Domezo. Subscribe.